Filime iracyari yayindi, ni Captain Series, iracyakomeza. Director ni Paka nk'ibisanzwe. Sasa reka twikomereze nayo aho twagarukirije, murayibuka ubushize. Turakomeje sasa, dutangiriye aho. Kudatuje sha wa muginga we. Amugiwe kudatuje. Uriya mugabo ngo ni kabutindi, uzi ibyo yambaye? Uzi ka kagabo ngo ni kabutindi, baragiye baramubona. Niba bibuka muri episode ishize, umugabo yaragiye arakubitwa, barangije baranamubwira bati: "Urota ahantu turi nyine, uhatekereze, uherekwe, ahasigaye uze dutwike." Barakwereka no ku rundi ruhande umurwano uracyakomeza aho twagarukirije duheruka bafatanamo. Basi nyir'ubwite, yewe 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 yewe, dore inkokora, dore inkokora. N'aka kabongosho bahita bakagabanya. Sasa barakwereka nyuma y'amasaha 2, ariya niho twagarukirije barwana, bararwanya birarangira. Nyuma y'amasaha 2, dore wa mukobwa, uyu mukobwa nawe yaragowe. Do ndebera nawe, hari ukandagiye tutari twamenya ninde, arasyunyura, arasyunyura. N'umukobwa birirwa bashimuta, bande bajyanye, bande bajyanye. Kumbe dore rushimusi nta wundi kidajya, wa wundi twajyaga tubona nk'idage nyagutsindwa n'Imana, yirirwa avuga ngo shitani yamanutse. Do yaragiye akubitamo bya bigofero by'ubwibone n'amashene, do yambaye na za ga we. Buriya hari igihe ibintu bimwe umuntu wari muzima agenda agafatira urugero rubi ku bantu b'abanyabyaha. Do noneho we kugira ngo umenye ko anashimuta nawe aranasyonyora we. Turi ako kanya ruwaje n'imyasi ibiri, imyasi arabanza arayohereza, aza inyuma y'imyasi, akurikiye imyasi ku bagabo. Umugabo avayo, abandi nabo bavayo, ni benshi. N'umwe uje ariyaminiya, ariyaminiya wa mbere, arakandagira ingumi, ingumi imwe, ingumi, arangije ajya hagati y'abagabo, abagabo baramubyiga hagati, arabasanza, arabasanza. Aha ba mujangweri we, kumva umujangweri, oh, ngenda bemera, murabizi hari umuntu bazanye igikabyo. Kumva ubwo yaraje gusaba imbabazi, kaza yabyimbye, yabyimbye: "Narinje kubasaba imbabazi babyeyi, uriya mukobwa reka ndamukunda, he niyo mpamvu nishimutiye umwana." Arabizi hari indirimbo yajyaga ivuga ngo yifuza iki kigereho, he nari navuze nti reka jyewe nirwaneho, byari byanze. None rero babyeyi, umugeri wo kapfa ushimuta iki? Umuntu niba umukunda ukamushimuta, ntukirirwa umukandagira. Kabutindi ni mubo abagabo bose yabashyize hasi, arangije yarava batugende se. Urashimuta imari ukaza umbwira ngo wakunze kuri kabutindi. Abo bakobwa bari imari ni amafaranga. Ariko nagira ngo wibuke nanone hari akandi kagurupe. Ubundi uyu mukobwa musaza we nawe ni ingegera n'ibandi n'ibandi, kandi buri gihe baba bahanganye. Bivuze ngo uno mukobwa ubu ngubu barenze kuba ari imari bagurisha, kubera ko ari hagati aho ngaho, umusaza we aramushaka, kabutindi nawe yamukoresha nk'iturufu. Ntabwo ari ibyo gusa, hano ku rundi ruhande murabizi ngo uwijuse ntacyo adakora. Do rebe, dore imikino y'abasore, ya mikino y'abasore bahaze akawunga kabagezemo. Do barimo n'imyitozo, barimo ni ako kanya bakiri ngaho, kabutindi n'umukobwa bamuzanye, bamuzanye. Uyu mukobwa kuva filime yatangira ubanza adaheruka iwabo, abari mu barara ngaho kumuvuruguta, ngaho gusyonyora chérie. Ibirara nk'ibi ngibi hari n'ukuntu ugenda ugasanga bimukoreyeho all stars collabo, nicyo kibazo. Mujye murinda abana banyu, bazi ibisore nk'ibi ngibi bikoze collabo, bikaririmbira mu ndirimbo imwe, buri wese ashyiramo igitero, buri wese igitero, bayita ngo all stars. Za ndirimbo wumva ngo zaririmbwemo n'abantu nka veni. Umukobwa arangaha ku ruhande, basore, umukobwa baramufite kandi nagira ngo bake musaza we. Ako kanya nagutinda telefone. Alo, mufite amafaranga ngo umukobwa mubazanire? Ufite. Mufite amafaranga, umukobwa muramushaka. Mugarure, mugarure, mugarure. Sarajyayo, ibyacu ntibitinde. Iminsi 2 iratambuka, umukobwa baramufite. Umukobwa wanyu ndamufite. Ndashaka ngo uzane abasore bawe, nanjye nzane abanjye, tugaragaze ninde muntu ushoboye. Noneho duhure dufatane. Niba mukeneye umukobwa, bagiye guhura, hagiye gushya. Buretse uzu ndebere sasa.